Mukomere cyane inshuti zanjye, ndabaramukije ndabashuhuje, kandi abo turi kumwe ku rugamba ntimugasinzire. Nimuzajya mubona amako amaso yatukuye, ntimukagire ngo ba bandi bansebya ngo ni ibiyobyabwenge n'urumogi ngo kiba cyaburiwe. Nabwiza ukuri sinasinze inzoga zambari zuko zingana, ibiyobyabwenge byo ni ikizira kuri jyewe, ariko kandi amaso yo kuryama ni make cyane. Byinshi cyane dukora, ni byinshi cyane dutekereza buri munsi mu buzima bwa buri munsi, kugira ngo twivaneho igisuti n'urusyo n'agasuzuguro bakoreye umuryango nyarwanda muri rusange. Ariko uyu munsi nifuje ko dushobora kuganira ku kintu cyitwa Unhcr, imiryango iharanira ngo niba uburenganzira bw'impunzi, niba gucyura impunzi, niba gufasha impunzi. Icyo kintu ndagira ngo rwose tukiganireho, kubera ko ni ibintu biteye agahinda, ni ibintu mpora nibaza buri munsi, nkibaza uko bimeze, nkibaza icyo umunyarwanda yacumuye, bikambabaza kandi bikantera agahinda. Kuko iyo urebye ukuntu umunyarwanda abayeho nk'impunzi, biteye agahinda mu by'ukuri. Simbizi bamwe niba mwarabaye impunzi, ibyo ngibyo ntabwo biri buze kuba ikibazo. Ahangaha ndajya mu mbabwiza ukuri ko uyu muryango wa Unhcr ntabwo ngufata rwose nk'umuryango wita ku mpunzi, kuko urebye ibintu impunzi dukorerwa n'aka kanya ntabwo ndabyumva neza, kuko ibintu abanyarwanda dukorerwa wagira ngo ahari wenda se twacumuye ku Mana. Impunzi irajyaho ikavuga agahinda kayo, yarangiza ukidondora ukavuga agahinda kawe n'amazina yawe n'ibiki byose wabirangiza, umukozi wa Unhcr akagutega amatwi. Burya abo hejuru aba mubona mu makambi bafite abo bagemurira ibyo bipapuro cyangwa ayo madosiye yanyu. Iyo mumaze gutanga umwirondoro wawe, iyo udakurikiranye, iyo udacanye ku maso, barakurya bakicaza umwana muri hoteli, umwana uva mu ibyo bikingi by'abagashize abo banyagatsiko bava ntara, bakababwira ati dosiye yabonetse, hari icyo twabonye cyitwa mako cyadaho umwirondoro rwose, ibintu yavuze byarabaye, twanaperije dusanga nibyo, none mwihangane muzana abo bana vuba. Mako afite abana bangahe? Bane. Mako nta mubyara we yabafite nawe ngo tumumwongereho. He ukirukanka ukazana abantu ati nababyara bawe ukabikora, dosiye bazi kuyicura bakayinononsora, noneho kubera ko bashaka kujyana umuryango munini, ya dosiye yawe n'amazina yawe byose, iyo batabatwaye mu mazina yawe, bahita bafata dosiye yawe bagahindura, akaba ngo baribeshye amazina siyo, ni nawe baba babikora, bahita bahindura byose aho ngaho. Ubundi mako kazicara mu nkambi bakaguhata imvungure nazo zidafashe, agakoroboyi k'amavuta bakaguhata, agafu k'ibigori bakaguhata, appointment zidashira, wahamagaye ku biro bya Unhcr abo muturanye ati makagiye kugenda, byahehe kugusinziriza, naho undi we ba bana bazanye b'indatwa, ya miryango y'indobanuro yicaye muri hoteli irategereje aho bakora ibipimo byawe, yemwe ntuhazi aho bakora ibipimo byo kugenda, ntuhazi ibintu byose babikora rwose mu ibanga. Ubundi we mako ukabyara mu nkambi, ukuzukuruza, ukongera, ukabyara, ugasara, ukagira gute, abo mwatangiriye rimwe nabo buzukuruje byo mu mahanga. Ibyo ni ibintu tuzi neza ko Unhcr ikora, ni ibintu tuzi neza ko umunyarwanda kigera imbere ya bari ba officers b'intunzi bari abashinzwe impunzi, kwakira impunzi, kumva ibibazo by'impunzi. Ibyo ni ibintu tuzi neza kabisa, ibyo turabizi, ntabwo ari ibanga. Iki kibazo rero tugomba kubanza tugacana ku maso tukamenya ni iyihe mpamvu impunzi y'umunyarwanda ahantu yicaye hose ifite ibibazo. Kubera iki umunyarwanda dufite ingero nyinshi cyane z'abantu b'abanyarwanda baba mu mahanga badafite ibyangombwa. Kubera iki? Iyo ageze muri ofisi ajyanye n'izindi mpunzi ziva mu bindi bihugu, kubera iki iyi mpunzi y'umunyarwanda ititabwaho? Kubera iki impunzi? Ni iki cyapa impunzi z'abanyarwanda zigendana?
kubera iki umukongomani agenda bakamwakira umugande umunyakenya ibihugu byinshi cyane baragenda bakabakira umunyarwanda azira iki genda babaza kandi namwe munsubize ndabaza iki nibyumvikana intore ziraza zigize abakongomani kuri ya dosiye bumvikanyeho zigize abanyakenya zigize abagande zigize abanyasudani zigize ibihugu byinshi cyane ku isi zigahindura kabira cyangwa se ibihugu byabo cyangwa inkomoko zabo bakazakira zikagucaho zikagenda iyo mpamvu mwaba mwiza nuko mbere yuko ajya mu nkambi baramubwira ati rero hari hari ibihugu byemeye kwakira abantu ngwino vuba vuba idosiye yawe za emergency turazifite nizi ugomba kuvuga ukavuga ibi ukavuga kuva muri iki gihugu noneho uzakwakira ni nyirawe kwa so wanyu wabyaraganye ngo kuro kwa nyogukuruza wanyu uzakwakira ni mubyara wawe wo kuri bwa buryo uzakwakira nuriya uriye ni ushinzwe gutwara impunzi we ngwino bakaza ari igihiriri bamara kugira mu nkambi mukabareba tangira kubivugishaho wamuvugira ateze ko mburusa n'abanyarwanda nk'abi wacu bakakureba ku maso icyo gihe ntabwo bashaka ko mubegera mu bavugisha bahamagarwa buri munsi mukagira ngo nibindi bibazo hari n'abatagira ikarita hari ikarita twitaga ikarita twitaga ikarita y'ingorane agahora mu ngorane kugira ngo mutazahurira kuri za ku masensors cyangwa se mugahurira ku mirongo yindi kubera ko abari mu ngorane kumba umuntu bamushyize muri quartier cyangwa se mu cyiciro cy'ingorane ukagira ngo wenda se ni ingorane ko ku ingorane zahe ntazo abantu bakabara batwaye ukagira ngo bavanye mu nkambi ngo babimuriye mu zindi nkambi kumba abantu kera teyare baje gukora akazi akagera hano yitwa umuzayirwa akagera hano yitwa umuburkinabe akagera hano yitwa umurundi akagera hano yitwa uwo muri Zimbabwe akagera hano yitwa uwo muri Malawi muri Mozambique hehe mukicarana ngo bamunya Mozambique rekada ujya kubibwirwa n'icyo ubibwirwa rero nuko iyo hari igihe intore zigira gutya zikakora ibirori wajya kureba ukabona wa muntu witaga umugande ngo bicaranye aho ngaho byagenze gute ukuno iperezero naho ritangira kubera kuba bamuhaye ya dosiye yawe kuri abandi bahabwa amadosiye y'abanyarwanda abandi iperereza nuko ritangira akajya yumva muri community y'abakongomani wavuze kuri umukongomani akajya batega amatwi wavuga ikinyarwanda ati hano hari umuntu ukuntu babayoragura mukagira ngo ni ibiki bindi ndagira ngo rero nifashishije iki gitekerezo nagize rwose mumbabarire mumbwire mpunzi muri mu bihugu bitandukanye mpunzi muri mu bihugu bitandukanye mumbabare mumbwire mu byukuri ahantu muri aho ngaho ibibazo tubona hano namwe murabibona mu byukuri muzambare mumbwire niba ibibazo tubamo namwe ariko mubibona kuko biraboneka neza aho nagerageje kubana n'impunzi aho nagerageje kuba navugana n'impunzi nabonye ko impunzi z'abanyarwanda zifite ikibazo gikomeye cyane muzambare mumbwire namwe koko ahantu muri namwe ibyo bintu mujya mubibona abari muri Centrafrica abari muri Angola abari muri za Cote d'Ivoire za Senegal za Ghana koko icyo kibazo ni iki twagikoraho ndagira ngo mbabaze aya maboko acigatiye umuntu nayo kumutsindagira ngo mumanura mute mu kuzimu nayo kumukingira biriya bintu mbona bamushyize iruhande aya maboko nayo kumuhisha kugira ngo atabone uburenganzira bwe ibi biganza bibiri cigatiye umuntu bisobanuye ibi nabyo tujye tubyanaliza tubirebe biriya biganza bibiri bicigatiye umuntu byamupfundikiye no kumubindikiranya no kumurinda imiyaga no kumurinda ari amashami cyangwa amawa mbona
bimukikije ari amaboko n'ay'Imana n'aya Shetani n'ayandi. Ko harimo ubusobanuro bwinshi cyane. Niyo mpamvu muramvuga ko impfu abanyarwanda bakorewe, ibintu abanyarwanda bakorewe, ibi bihugu byari bibizi. Ibi bihugu byari bibizi, ntabwo ushobora kumbwira ukuntu rwose, ntushobora kubimbwira. Reka nsubire kuri ya maboko kandi. Kene hari ibintu ntiyumvisha. Kuki umunyarwanda ahageze hose? Kuki umunyarwanda ahageze hose agomba kubuzwa amahoro? Kuki umunyarwanda agaciro ke katitaweho? Kuki umunyarwanda ahantu ari atitwa impunzi? Namwe mundebere mumbwire. Aya maboko acigatiye impunzi, aya maboko aya ngaya mbona. N'aya gakiza, n'ayo kumumanura ngo bamuzike, n'ayo kumutabara no kugira gute. Kuko ibintu bikorerwa impunzi, nzi imiryango myinshi cyane y'impunzi yagoreye mu nkambi. Bamaze imyaka n'imyaniko. Umuntu wawunze 94 aka kanya akaba akiri mu nkambi. Muri bazo kabasigaye ari bangana iki? Gendi kubabaza muri baza ko abasigaye baba bangana iki? Cyo nicyo kintu ndi kwibaza. Uribaza ko abantu batashize, abantu barashize, gye niko mbitekereza. Abantu barashize rwose, gye niko mbitekereza, ni nako mbyumva. Ntabwo ushobora kumbwira ukuntu, mumbabarire gato, hano hari ifoto yarije ariko kubiganiro nakoze hirya y'ejo. Ntabwo mushobora kumbwira ukuntu abanyarwanda imyaka babayo. Namwe mwibaze mumbwire mu byukuri, ishyire mu mwanya w'umuntu wahunze kiriya gihe. Umuntu wahunze kiriya gihe wambwira gute ko uwo muntu rwose Unhcr imwitayeho, ya maboko navugaga? Wambwira gute koko? Iyo birebye amashitingi, umunyarwanda akeneye amashitingi koko? Umunyarwanda akeneye amaboko? Amaboko ntabwo ndumva ikintu akora kugeza aka kanya jyewe. Ntabwo ndabyiyumvisha, biracyandi mu bwonko. Iyo ndebye nkareba uburyo umuntu ahangayika ari mu nkambi, noneho ntuzaye mu nkambi za Tanzania, ndahamya ko neza harimo politike yo gucinyiza impunzi, ariko naho ntugire ngo Abarundi nabo baborohewe. Ntabwo Abarundi babo borohewe, suko bo bafite ikindi kintu kindi. Nabo burya bakubitwa nk'uko Abanyarwanda bakubitwa, usibye ko ntakagero k'umunyarwanda. Kubera ko niba ushobora gufata impunzi y'umunyarwanda yahunze kuva muri 59 ukaba ngo ukuyeho ubuhunzi, ndabyumva umuntu yari yubatse ahari, no byo kuba impunzi byaribagiranye. Ariko ntibivuze ko hatari uwo wahunze icyo gihe nawe ugihangayitse ukirukanka udafite uburenganzira. Ubwo ndavuga babandi batuzwa ahantu cyangwa se bagahabwa ubwenegihugu ahantu, wenda asabe n'igihugu bakamwinuba, nawe abakiri impunzi, ariko ntabwo ahwanye n'umuntu wahunze ejo bundi ahunga inkotanyi. No. Kubera icyo umuntu wahunze kuva 94 kugeza 2000 igihe bashyiragaho ngo bashyizeho secession clause, uriya mpunzi yari kuzirike. Nuko bavugaga bataba abantu bafite amabanga, aba bantu twabirutseho nimubazane, batiyubaka ejo bataza, bacyari babisi batiyubaka ejo bakaza bakadukorera akajede ndavuga nabo bakibohora. Ye niko mbifata, kuko ntibyumvikana ukuntu wahunze 94 kugeza muri 2023 we atemerewe, ariko ba bandi bari kuza bashyashya bo bakirwa nk'impunzi.
aho hantu muri kuhumba kubera ko umugambi wo kurimbura impunzi wabananiye aka kanya impunzi ziri muri Kongo mwambwiza ukuri ko ya maboko twarebaga ari amaboko yaracitse ntagera muri Kongo ahubwo ari amaboko agaragara iyo bagiye kubarasa ngo babice babarangize nta kindi abanyarwanda ni bakanure bacane ku maso barebe ngo turaziri iki ese izi impunzi ziri kwakirwa buri munsi nizo zari zikenewe nizo ziba bayikurusha abandi banyarwanda nimuhaguruke nimubyuke nimucane ku maso aho muri hose wibwira ko wahunze byarangiye natwe twagiye duhabwa ubundi bwenegihugu dusa naho twaciriwe ishyanga kuri nko kuturoka bati nimugende mugwiyo ngiyo ntabwo tubashaka hano ibyo mwabonye ni byinshi cyane je mutazamuka dukozisona ariko nubundi bararushywa n'ubusa kuko jewe nta kintu makuba zampunga kugira ngo ncejeke nacyo ntakura makudapfa ariko igikuru nahagurukiye nuko ngomba kuvugisha kuri nkabohora abanyarwanda ahasigaye iyo miryango ya OEM za UNHCR sinzi imiryango byinshi cyane bya Red Cross biki nibiki biraho ngo byo gushinyagura impunzi urebye amafaranga atangwa ku mpunzi amazi impunzi koresha ku munsi ibyo kurya ntica ntikize ama miliyoni bigura essence amakamyo imiti abubakirwa amazu ntabwo ari urukundo washe muri kibazo kiri hariya muri kira gihugu kareba iyo leta icyo izabene gihugu ariko kuberako ni proje imwe basangiye numushinga basangiye iriya leta ntabwo ari leta bene gihugu ahubwo ni mafia yateretswe hariya kugira ngo ishakire aba bazungu akazi shakire imirimo ushobora kumbaza ngo byungukira mwiki barabyunguka bungukamo bafite inyungu babivanamo biriya bihugu byose mubona bataka buri munsi amafaranga aba yavuye muri biriya bihugu mabuye agaciro mu mapetroli nta na kimwe cy'icumi gihabwa izo mpunzi nimuge ngo arandi bayasoroma nta handi naho bayasoroma mabuye agaciro ava muri Kongo nka kimwe cy'ijana nicyo gifasha impunzi z'abakongomani naho twebwe kubera ko iwacu bashakaga santere yo kwicaramo kwa ngo n'ukuntu bajagaje Afurika n'akarere twe nta na kimwe badufasha nk'impunzi aho babo batubonye baratwica kuko bashaka gutura iwacu ngo bahicare noneho baze bicara ubundi bakontrola Afurika yose bayifashijwemo n'ibyihebe by'inkotanyi bariya bavantara bariya bicanye kare ya gatsiko niyo mpamvu ubona ko nta kirego na kimwe kwisa ibaze kuba ushobora kuba wahunga umuntu aho uhungiye bakakubwira ngo bagomba kujya mu gihugu cyawe ngo bakakurenganura ngaho mujye mumbwira ku gashinyaguro uri kubibwirwa n'umukozi wa UNHCR wakagombye kugufasha ubwo akagura ngo wahungaga ngo niwe ari kugucira urubanza ruhe kukwica kukuniga kukurasa kubeshyira ko wishwe n'ibiyobyabwenge n'ibiyoga bitemewe ibintu nk'ibyo watorotse barakurasa ngo ubwo rubanza OEM dushakire saba rero murakoze narimbahaye imbanziriza kiganiro niko nayita kugira ngo muzambwire mutange ibitekerezo murabona ko nabubahirije uyu munsi wa muziki mwarembo mumbujije na uretse ariko kandi munsi ngiye kujya mu bindi biganiro iki kiganiro najya ngo tuzakiganiraho haba ku cyumweru gitaha iki cyumweru cyangwa icyumweru kizakurikira tuzakiganiraho ku yindi shene ku isi nijuru ndahamya ko bashobora kuzakora ikiganiro nk'iki ngiki niho tukabivugaho mukaduhereza inama dukora iki nk'abanyarwanda iyo mbabwiye ngo ni mwe kuri intwaro twirwane kuko twarenze urukuta ntabwo mubyumva murabona ngo uri kwivugira ukwivugira nimwumva agahinda kabababaye mwumve ko n'abandi ari abantu ntidukene kujya twihindagura ama nationalite ariko nibanga twese duhindura nationalite tubarwanye twitwa ikindi gihugu nabo baduteye bitwa abagande murakoze mugire amahoro y'Imana murambe kandi ntimushiduke umutima mukomere mu ry'umutima amenyo ubundi twambare urugamba murakoze.